Genda, haleluya. Niba Imana ikubwiye ngo ndashaka ko ugenda uku ukagira igikundi uvamo, kivemo koko, haleluya, kivemo, kuko Umwami Imana ntabwo ushaka muri icyo gikundi, haleluya. Ngo bazatinya guhinguka imbere ye, ngo bazahinduka ubwoba gusa, ngo nuko iyambura iyo myambaro mibi, Yesu akwambikiye y'ubukwe, haleluya. Igihe turimo rata, ndakeka ngo igihe turimo ni ukwiyambura, kuko uyu muririmbyi niko arimo araririmba rata, haleluya. Mana cyangwa icyubahiro, ni ukuri ni umukozi w'umuhanga, ni ukuri ushaka ni ukuri kwiyambura, ca bugufi usaba Imana imbabazi, ni ukuri Imana yongere kwambika iyindi myambaro, Imana yongere guha izindi mbaraga, haleluya. Nta kindi Imana idushaka, twe turashaka ko Imana itugirira neza, nyamaze twe tutakiranutse, nyamaze twe tutakijijwe. Ahubwo kizwa, kuko ariyo password Imana izigire gutira, Imana izikugirire neza, haleluya. 7, ngo hahirwa abanyambabazi, kuko aribo bazazigirirwa, kuko aribo bazagera guterata, bazazigirirwa. Imana yacu ihabwa icyubahiro. 8, ngo hahirwa ab'imitima iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Hahirwa ab'imitima igize guterata iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Nimureke rero nukuri aho turi ntitube kuvuga ngo turakora ibyaha kubw'ibigeragezo turimo, turakora ibyaha kubw'amashuri turimo, haleluya, kuko n'Imana nayo itanga ishuri. Oya, ahubwo nimureke imitima yacu ihora igize guterata, imitima ihora iboneye. Imana yacu ihabwe icyubahiro, haleluya. Ntitujye kuvuga ngo turajya gushaka indabo, ntitujye kuvuga ngo turajya, hoya. Reka twongere kubaha ikaze hano kuri Bimenye TV. Twakiriye umukozi w'Imana, agiye kudusangiza ijambo ry'Imana. Turi muri kubana nanjye nitwa Ndobane Patrick. Umukozi w'Imana, nawe watangira utwibwira. Nitwa Kingeneye Monique. Turongera ijwi gatoya. Nitwa Kingeneye Monique. Ndi umubyeyi w'abana batatu. Umubyeyi w'abana batatu. Abatware banjye ni abatware babiri. Uwa mbere ni Yesu Kirisito, uwa kabiri ni uwaha mu isi. Uko ni ukuvuga ngo ufite abatware babiri. Hari Yesu Kirisito n'uwaha mu isi. Ku wa mbere ninde? Uwa mbere ni Yesu Kirisito. Yesu Kirisito niwe mutware wa mbere. Murakoze kutwibwira. Mwatangira mutubwira umurimo w'Imana mukora, abantu badukurikiranye bakabasha kurushaho kubamenya. Oh, umurimo w'Imana. Kongeraho ku ijwi. Bo, umurimo w'Imana nkora, Imana yampamagaye ndi umuvugabutumwa, ndi n'umuhanuzi. Umuvugabutumwa akaba n'umuhanuzi. None ukorera he umurimo w'Imana? Ubundi nsengera muri Robot Church. Robot Church. Reka dutangire dusenga, dusengera n'iki kiganiro. Wadufasha ukadusengera, ugasengera ikiganiro, ugasengera abazakireba nyine, ntikizabe ikiganiro cy'imfabusa, ahubwo kikazaba ikiganiro kibohora abantu imitima, gituma abantu bava mu byaha bakabohoka, bakaza ku Mwami Yesu Kristo, gituma nyine abantu bakunda Umwami cyane. Ndibaza ariyo ntego, ari nayo purpose twese tuba dufite. Yego. Abakozi b'Imana. Yego, murakoze cyane. Uwiteka Mana nziza, Mana nkuru, Mana ikiranuka, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera. Mana, ni ukuri amasaha nk'aya turi imbere yawe, ni ukuri n'abari kutwumva gitare cy'amahanga bari imbere yawe, ubarengere mukunzi mwiza, kuko uri Imana y'amahoro papari, yewe Yesu Kirisito. Ni ukuri abari kutwumva hirya no hino, Mana, nabo bagirire neza gitare cy'amahanga. Ni ukuri ijambo riba ijambo gitare cy'amahanga, Uwiteka. Ni ukuri gitare cy'amahanga, ikiganiro turi gutanga ntaba ari twebwe, ahubwo aba ari wowe. Mana nziza, Mana yo kwiringirwa, uzacyumva wese kizagera aho kimukura kigere naho kimushyitsa. Ariko Mana, ni ukuri nuko watugirira neza, ahubwo Uwiteka ukabakura mu nzira mbi y'ibyaha, ukabashyira mu nzira yawe y'umusaraba. Uwiteka, turakwiragije kandi turakuraritse ngo uzubane natwe. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Amen. Uyu no munsi watuzaniye ijambo ry'Imana. Twagira ngo ugire kuraje kugira ngo abantu bazabasha kudukurikirana nabo bazabone ko nyine Umwami Yesu agira neza. Yego. Mwaratuzaniye ijambo ry'Imana rivuga? Nazanye ijambo ry'Imana rivuga ngo tubaturwe twere imbuto. Tubaturwe twere imbuto. Tuve mu byaha. Tuve mu byaha. Tuve buriya hari n'abantu bakijijwe badakunda kwihana ngo bareke, akihana asubira, yihana asubira, ngo Umwami arababarira. Tunihanire no kureka. Azanye ijambo rivuga ngo twihane kureka, tureke kuba abarokore b'ikigugu. Amen. Ahubwo tuba abarokore nyabarokore. Amen. Kuko ikigugu, iki ni ikigugu cy'igishyimbo, iyo ugitetse ntabwo gifata amavuta. Amen. Ahubwo ndi ku ijambo rivuga ngo nazanye ijambo ngo dukizwe buri munota, ntitube ba bandi tuvuga ngo twakijijwe, nagiye kwa pasiteri, pasiteri aransengera, narabatijwe, nararahiye mu rusengero imyaka irashize mirongo, ati nabaye umukizwa, nararokowe. Ahubwo gukizwa ni buri munota. Rero sikamano ndakumva papari. Gukizwa ni buri munota, ntabwo ari ukuvuga ngo nuko ngo nahanuye, ngo nuko manura, ngo nuko n'umuvugabutumwa. Oya, gukizwa ni buri munota. Tureke kuba abarokore b'ibigugu, tureke ngo njye ndi umuhanuzi ngo ntabwo ndi bwihane, undi pasiteri runaka ntabwo bari ndi bwihane. Hoya, nimureke tuvuge Imana uko iri, tureke agakiza tugatwara uko kari, ntitukavangitirane kandi ntitwirengere, ahubwo mureke dukizwe, kuko gukizwa ari buri munota. Amen. Imana iduhane umugisha. Amen. Rerebo sitamando ndakumva papa, wirerebo ndakumva yego papa. Amina, amina. Twatangira dusomera ijambo ry'Imana, dutangiye turi mu mavuta. Haleluya. Amen. Inshuti z'umusaraba, tugiye kubanza turirimbe indirimbo. Tugiye kubanza turirimbe. Amen. Inshuti z'umusaraba turi kumwe rero, ni ukuri mu nyumva, inzira duharanira ni ukujya mu ijuru. Amen. Kuko iby'isi byo tubireba nk'ibibando bizashimwa no kwifuza kwayo. Amen. Reka dutangirane n'umuririmbyi w'indirimbo zo gushimisha Imana. 68. Nta kindi gihesha gukiranuka mu bisi no mu bo mw'ijuru, keretse kwizera ko bogejwe de n'amaraso ya Yesu masa, ogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yaguhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Amaraso ya Yesu yogesha atyo abanduye imitima yabo, ntimukererwa ahubwo mutebuke, mweze imitima yanyu neza, wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, ubwo yaguhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Umukiza ubwo azagaruka afite icyubahiro cy'ubwiza bwe, abatari bezwa bazinjiriwe mu birori by'ubukwe bate bogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yaguhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Bazatinya guhinguka imbere ye, bazahinduka ubwoba busa, ntukiyambure iyo myambaro mibi Yesu abambikiye y'ubukwe. Bogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yaguhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya. Imana duhana umugisha. Ngo nta kindi ngo gihesha gukiranuka, niko no muririmbyi yararimo araririmba ngo kiretse mu b'isi no mu bo mu ijuru, ngo amaraso ya Yesu. Haleluya. Ngo wogejwe n'amaraso, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Haleluya. Niko uyu muririmbyi yambaye ngo mbese imyambaro yawe irera. Ese koko imyambaro wambaye none cyangwa njye nambaye irera? Haleluya. Ariko nimureke rata duharanire kugira gute, kuko imyambaro igomba guhora yera. Haleluya. Ngo amaraso ya Yesu ngo yogeje atyo, ngo abanduye imitima yabo, ngo nimukererwe, ngo ahubwo mutebuke, ngo mweze imitima yanyu neza. Namano ndakumva papari igihe turi bo nicyo kwezi imitima yacu. Bene data nshuti z'umusaraba, nimureke, ni ukuri nimureke. Haleluya. Tweze imitima kuko iki nicyo gihe turimo. Haleluya. Ni ukuri ngo isi izashirana no kwifuza kwayo, ariko ijuru ntirizigera rishira rata, ijuru ntirizigera rivaho. Haleluya. Nimureke duhagarare hamwe rata, sibyo se? Twezwe. Haleluya. Ngo umukiza ubwo azagaruka afite icyubahiro cy'ubwiza bwe, abatari bezwa bazinjira iwe mu birori by'ubukwe bate. Haleluya. Ngo abatari bezwa bazinjira mu birori by'ubukwe bate. Haleluya. Imana cyabwe icyubahiro rata, uzinjira ute? Haleluya. Nuko tugomba kugira gute rata? Kwiyambura imyambaro mibi. Haleluya. Nuko tugomba gukizwa, tukamaramaza, tukera imbuto ku gato no ku kanini. Haleluya. Ntitugire ibyo twirengeraho. Haleluya. Ntitwirengere ku byaha, kuko ibyaha birarimbura. Nimba Imana ikubwiye ngo genda uku nguku, aho ari kugenda. Haleluya. Nimba Imana ikubwiye ngo ndashaka ko ugenda uku ukagira igikundi uvamo, kivemo koko. Haleluya. Kivemo kuko umwami Imana ntabwo ushaka muri icyo gikundi. Haleluya. Ngo bazatinya guhinguka imbere ye, ngo bazahinduka ubwoba gusa, ngo nukiyambura iyo myambaro mibi Yesu akwambikiye y'ubukwe. Haleluya. Igihe turimo rata, ndakeka ngo igihe turimo no kwiyambura, kuko uyu muririmbyi niko arimo araririmba rata. Haleluya. Mana cyangwa icyubahiro ni ukuri, n'umukozi w'umuhanga ni ukuri, ushaka ni ukuri kwiyambura, ca bugufi usaba Imana imbabazi, ni ukuri Imana yongere kwambika iyindi myambaro, Imana yongere guha izindi mbaraga. Haleluya. Nta kindi Imana idushaka, twe turashaka ko Imana itugirira neza, nyamaza twe tutakiranutse, nyamaza twe tutakijijwe, ahubwo kizwa kuko ariyo password Imana izigire gutirata, Imana izikugirire neza. Haleluya. Imana iduhe umugisha. Ijambo nazanye nja kubasangisha nshuti z'umusaraba ni ijambo dusanzwe tuzi, tumenyereye cyane. Haleluya. Ariko rata ntitube bamumenyereze, ahubwo tube bamuvi iyo bari bari hatari hafite icyerekezo. Haleluya. Tuhave, ntitube babandi banyira mu nzihana ejo. Hoya. Ahubwo twihanire kureka. Haleluya. Ni ukuri iri jambo nzanye ngo nta nduru ivugira ubusa mu mudugudu. Haleluya. Hari impamvu iri jambo ryongeye kugaruka ahubwo dusanzwe tugize gute rata turizi. Haleluya. Imana iduhana umugisha rata, si byo se? Umukozi w'umuhanga, Imana ivuga kandi Imana itegeka bigakomera. Ijambo nazanye ni Matayo 5 rata, si byo se? Ariko mu nkundire rata tujyanemo, mu nkundire rata tube mu mwuka. Haleluya. Twumve icyo Imana igiye kugira gute rata igiye kutubwira. Haleluya. Yeka umurongo wawo umurongo 5. Titire y'amagambo iravuga ngo Yesu yerekana abahiriwe abo ari bo. Umurongo wa mbere, ngabonye abantu benshi azamuka umusozi, amaze kwicara abigishwa be baramwegera, aterura amagambo ati hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Haleluya. 5 ngo hahirwa abagwaneza, ngo kuko ari bo bazahabwa isi. 6 hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ari bo bazahabwa. 7 hahirwa abanyambabazi, kuko ari bo bazazigirirwa. 8 hahirwa ab'imitima iboneye, kuko ari bo bazabona Imana. 9 hahirwa abakiranuka, kuko ari bo bazitwa abana b'Imana. 10 hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. 11 ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababekera ibibi byinshi babampora. Mu 12 muzanezerwa muzishime cyane, kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru. Haleluya. Imana yacu icyubahiro rata. Tubaza kumva amagambo y'Imana. Haleluya. Ni ukuvuga ngo aya magambo Yesu yari amaze kuzamuka agiye hejuru, ngo abantu benshi bagenda bamusanga cyane. Mu kumusanga bari bazi ko agiye kubaha imitsima, agiye nyine gukora imirimo n'ibitangaza, ariko yabanje kubabwira iyo mirimo n'ibitangaza rata aho biva, kari ukubanza kugira gute rata, kari ukubanza kwikiranura, kari ukubanza kumenya abo bari bo bakava muri ibyo byaha. Haleluya. Ni ukuvuga ngo rero aya majambo reba nawe nimba harimo ibyo wubahiriza ni byiza, nimba hatarimo ibyo wubahiriza ubyubahirize duhereye none uko urajya wumva kino kiganiro rata, si byose? 3 ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, ngo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Haleluya. Ngo hahirwa abakene. Haleluya. Ngo hahirwa abakene kubw'imitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Haleluya. Nukuri hahirwa iki? Hahirwa abakene. Nubwo waba uri umukene uri kubwirwa ijambo ryiza. Haleluya. Nubwo uri umukene ukennye muri iyi si, ariko mu ijuru ntabwo uri umukene rata. Haleluya. Imana iduhana umugisha, ntabwo uri umukene. 4 ngo hahirwa abashavura, ngo kuko ari bo bazahozwa. 4 ngo hahirwa abashavura, ngo kuko ari bo bazahozwa. Haleluya. Nubwo ushavuye nubwo ugize gute, ariko uzagira gute rata, uzahozwa. Imana iduhana umugisha. 5 ngo hahirwa abagwaneza, ngo kuko ari bo bazahabwa isi. Hahirwa abagwaneza kuko ari bo bazahabwa iki? Isi. Gwa neza rero, haleluya, tukiri muri iyi si, tugwa neza tukiri muri iyi si, tugirane urukundo, tutaba abarokore badafite urukundo, ahubwo tugire iki? Tugire urukundo rata. Haleluya. Imana iduhane umugisha n'umukozi w'umuhanga. 6 ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo kugira gutirata byo gukiranuka. Abafite inzara n'inyota, twongere tugaruke handi twatangira, abafite inzara n'inyota byo gukiranuka byo byaha. Haleluya. Kuva muri bya byaha ugasingira ubuntu bw'Imana. Haleluya. Kuva muri bya byaha, haleluya, ukongera ukajya mu murongo w'Imana. Kuva muri bya byaha, haleluya, umucyo w'Imana ukakubonekaho. Imana yacu ihabwa icyubahiro rata, ni umugabo w'ukuri, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera. Haleluya. 7 ngo hahirwa abanyambabazi, kuko aribo bazazigirirwa. Kuko aribo bazagera guterata bazazigirirwa. Imana yacu ihabwa icyubahiro. 8 ngo hahirwa ab'imitima iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Hahirwa ab'imitima igize guterata iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Nimureke rero nukuri aho turi, ntitube kuvuga ngo turakora ibyaha kubw'ibigeragezo turimo, turakora ibyaha kubw'amashuri turimo. Haleluya, kuko n'Imana nayo itanga ishuri. Oya, ahubwo nimureke imitima yacu ihora igize guterata, imitima ihora iboneye. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Haleluya. Ntitujye kuvuga ngo turajya gushaka indabo, ntitujye kuvuga ngo turajya hoya, ahubwo mureke imitima yacu ihora igize guterata iboneye. Uri mu kigaragazo, umutima wawe ubonere. Haleluya. Mwene se ari mu kibazo, genda umusange umusure. Haleluya, kugira ngo umutima wawe ubonere. Haleluya. Nujya guhaba ko kugarura menshi yasubize. Haleluya, kugira ngo umutima wawe ugire gute ubonere. Haleluya. Tubashe kugira gute tuve muri biriya byaha, kugira ngo imitima yacu igire gute rata ibonere. Haleluya. Imana yacu ihabwe icyubahiro rata. 9 ngo hahirwa abakiranuka, kuko aribo bazitwa abana b'Imana. Ngo hahirwa abakiranuka, kuko aribo bazitwa iki? Abana b'Imana. Twera imbuto, kuko kwera imbuto niko gakiza. Haleluya. Ni ukuri ubwo Yesu yavugaga ngo niba mukubita umusaya umwe ngahindura uwundi. Haleluya. Ntabwo kwari uguhindura uno musaya. Haleluya. Ahubwo nuko ngewe uzangirira nabi ntinkurakarire, ntingire inzika. Haleluya. Ntingire inzika. Umurokore ukagira inzika. Amen. Byaba bikabije kuba umurokore ukavuga ngo ufite igikomere. Ufite igikomere gute kandi Yesu yaraje gukiza ibikomere. Amen. Haleluya. Imana iduhane umugisha. Ni ukuri nimureke twitwa abana b'Imana. Tureke gusigasira ibyaha, tubireke. Haleluya, tubireke. Urabizi neza ko warayusambanye, uraje imbere y'Imana, ahera Imana uraje. Haleluya. Ugeze ahera Imana uje kuhariba, turaharibatira iki? Haleluya. Nukuri mureke twezwe. Haleluya. Twezwe kugira ngo tubashe kugira guterata gusingira iby'ijuru. Nukuri twiribata umurimo w'Imana. Twiwuribata bene data, twiwuribata. Ndabizi ko iyo turi mu bihe byo kwihana ntago abantu benshi bakunda kugira gute kuryumva. Hoya, ntago turi mu bintu byo kubwiriza ku iby'inzira y'umusaraba, ntago abantu benshi tubishishikarira kubyumva, nubwo tuba tubishaka ahubwo dushaka ngo iravuze. Ariko burya ni ukuri umunyabwenge n'uwasobanukiwe kugira ngo Imana imugirire neza ni uko abanza kwikiranura. Password ni ukwikiranura, password ni kuva mu byaha. Haleluya. Imana ikakugirira neza. Ese ubundi inshuti z'umusaraba, ubundi mbibarize akantu kamwe, ko dushaka ngo Imana iduhe, twebwe turayihereza iki? Tuyihe ibyaha ari byo yanga, ahubwo ibyiza nuko twagira guterata, ni uko twakiranuka. Haleluya. Tugakiranuka. Umuntu umwe w'Imana niwe wigeze avuga ngo ngiye mpimisha Imana iki? Mpimisha Imana gukiranuka. Haleluya. Nimureke natwe duyihimisha kugira gute gukiranuka. Imana izigire guterata, izitugirire neza. Amanzo ndakumva papari. Nukuri. Haleluya. 10 ngo hahirwa ngo abarenganyirijwe gukiranuka, ngo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Ngo hahirwa. Haleluya. Ngo hahirwa abarenganyirijwe. Ese Hari icyakubayeho base kiri kukurenganya umurimo w'Imana. Imana ntiyakugirira neza rata, haleluya. Ahubwo twabaho ngo ibiki ngo ndiramira, aho wikwiramira ku Mana, wikwicira inzira, kuko uri niwicira inzira biraba birangira aba wiciriye inzira, haleluya. Mureke Imana yigire gute rata iducira inzira, haleluya. Imana ihabwe icyubahiro n'umukozi w'umuhanga, n'Imana ivuga bikaba, n'Imana itegeka bigakomera. 11 haleluya. Ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampora, haleluya. Ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampora. Ngo ubwo bazabarenganya, haleluya. Twongeye kugaruka kuri wa muntu wagezemo ndani rata, wamaze gukizwa, ubwo bazabampora, sibyo? Ngo ubundi intambara n'ibyago ntibizabura ku mukiranutsi, kuko ari byo bibasha kugira gute kumusingiriza aho Yesu ari, haleluya. Noneho wa muntu wamaze gusingira, ngo ubwo bazagira gute bazamuhora iryo jambo ry'Imana, haleluya. Ubwo azagenda akabona wapi biranze, ubwo azagenda akabona intambara nyine ziraje, haleluya, ariko akemera akagira gute rata, akaba imbere y'Imana agashika marata, haleluya. Inzara ikamurya akihangana, urumva? Igitoki cyo munsi urugo kwa runaka gihari, urumva? Ubwo ibyo abazaza bakibimuhuguza, ari aho ngaho akicecekera akituriza, we akarindira ko Imana igira gute rata imuburanira, haleluya. Imana igituburanira nshuti z'umusaraba, ntimukiburanire, ntimukicire inzira, haleluya. Kuko iri niko ijambo riri kutubwira ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampora. 12 muzanezerwa, muzishima cyane, kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru, haleluya. Ngo kuko ingororano ari nyinshi hehe mu ijuru, ubwo bazagera gute bazabampora. Imana iduhana umugisha rata n'umukozi w'umuhanga, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera. Iri jambo ni ukuri rigira aho ribakura kandi rigira n'aho ribashyitsa. Ntimurifate nk'aho musanzwe murizi, ahubwo murifate gushyashya mu bugingo bwanyu no mu mitima yanyu. Imana iduhana umugisha. Watubwiye ngo mama w'abana bangahe? Batatu. N'abapapa babiri. Umupapa wa mbere ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Undi ni umupapa w'abana. Rero Imana iduha n'umugisha, twasoza dusenga tugasengera ikiganiro. Uwiteka Mana nziza, Amen. Uri Mana ivuga bikaba, uri Mana itegeka bigakomera, yewe Yesu Kristo. Ni ukuri ijambo rimaze kutubwira Mana nziza ngo ubwo bazabampora bakandenganya ngo bakabarenganya, ngo ariko ni ukuri ngo ingororano zanyu zirihe, ziri mu ijuru. Mana nuhabwe icyubahiro, ni ukuri ubwo ni ukuri uturengera ukaturenganura, Mana nuhabwe icyubahiro. Mukunzi mwiza rero ni ukuri tukweretse abari bari kutwumva, Mana ni ukuri iri jambo ntirigende ngo rihite mu matwi rihosohokere mu kundi, ahubwo ni ukuri ribabere gitare cy'amahanga icyambu kibageza mu ijuru, yewe Yesu Kristo. Mana nziza ni ukuri iri jambo rigenda rikore ku mitima, Uwiteka gitare cy'amahanga bari mu isayo y'ibyaha, Mwami bakizwe Kristo, bamenye ubuntu bwawe, bamenye kugira neza, bamenye kugira imitima iboneye. Mana nziza, Mana yo ireremba Mana ndakumva papari urarupa nawe meguri itangiriro n'iherezo, ndagushimye izina rye nirihabwe icyubahiro Mana, haleluya. Yego papari, yego rerebo ndakumva, ni ukuri rigenda rihagera Uwiteka Mwami, yewe Yesu Kristo ryomora inguma papari, kuko ni wewe womora inguma, haleluya. Ni wowe womora inguma Uwiteka, haleluya. Genda ugere kuri bara bose womora ingoma, genda ugere kuri bara Uwiteka bari kurira Uwiteka, gizamarira Uwiteka. Kuko uri Imana ni ukuri, kuko uri Imana ihoza amarira. Izina rye nirihabwe icyubahiro. Dusenze twize mu izina rya Yesu Kristo, amina. Imana iduhane umugisha. Yego, twese hamwe. Kandi n'ubutane tubakenera tukabahamagara muzaboneke. Yego. Ubwo mutuganirije ku ijambo ry'Imana ryiza kandi riryoshye, abantu rizabafasha, hari aho rizabakura kandi hari n'aho rizabageza, kuko tugomba kugira imitima itunganye kandi tugomba kwegera Umwami Yesu Kristo tudafite ibizinga. Yego. Rero mwakoze. Yego. Imana ibahe umugisha cyane. Yego, twese hamwe.